idukunda turagushimye turaguhimbaje tugushimye kuri Imana igira neza tugushimye ko mama warinze umubyeyi wacu ukamurinda akiri mu mubiri Imana ukamurinda ukamuha byiza byinshi Imana kandi ibi wamuhaye kubyihanganira bigiramo aratsinda Imana ifite Imana neza Imana natwe twese urinde abana asize kandi natwe turinde tubone icyigisho cyiza abashinzwe Imana natwe twese Imana neza turakwiyereka mu biganza byawe dushobore n'imfubyi aho yararuhame cyangwa biguhe guhumuriza imihakoze n'Imana yacu niwe twegamiye ushobora yatubye mu buzima bufite kwizera gucemwe ngo n'iki mu byanya ntacyo tuzaganya tugufite nk'Imana yacu ushimwe Mana yanjye n'ibindi bisigaye byose uhagarare natwe mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. dukomeze tutajya twizeye mu izina rya Yesu Kristo umukiza wacu. Amen. Ya ubwo rero abasore mwagenda mugafata breakfast is ready kugira ngo church service ije gutangira mwebwe namwe muri tayari sibyo turaza kubazana hano Mothers Union
nibyo. Okay. Abangaba baba muri service mwambare nk'uko Samantha yambaye. Sonia ari he? Sonia yambaye. Kuri kiri gikorwa cy'icyubahiro gikomeye twese tugiye gukora nk'umuryango. Twabwiye ko umuntu avuka habiri, avuka ku mubyeyi w'umubiri, nanone yagize amahirwe n'umugisha udasanzwe akavuka ubwa kabiri, icyo gihe aba ari amahirwe akomeye. Ubu rero imiryango yombi yateranye amaraso y'umubiri no mu buryo bw'umwuka. Turashima Imana rero yaduhaye uyu mubyeyi wacu, umuvandimwe wa bamwe. Kugira ngo babwire ijambo ry'Imana riratubwira muri Yohana cya 11 umurongo wa 25 na 26, umwami wacu Yesu yaravuze ati ninjye kuzuka n'ubugingo, unyizera naho yaba yarapfuye azaba. Kandi umuntu wese ukiriho unyizera ntazapfa iteka ryose. Ibishatse kuvuga ko wizera Yesu atazapfa iteka ryose, ahubwo igihe kizagera akagira gute akazuka. Nicyo bivuze. Kandi ijambo ry'Imana muri Yobu naho igice cya 19 umurongo wa 25 kuva ku murongo wa 25 haravuga ngo jya ubwanjye nzi yuko umucunguzi wanjye ariho, kandi amaherezo azahagarara nk'isi, kandi umubiri wanjye w'inyuma numara kubora nzareba Imana mfite umubiri, nzayireba ubwanjye, amaso yanjye azayitegereza Sayuni. Uwo ni yo ngo kuko ari ntacyo twazanye mu isi, niko ntacyo tuzayivana. Uwiteka niwe wabimpaye, kandi Uwiteka niwe ubitwaye, izina ry'Uwiteka rishimwe. Ni ukuvuga ngo tuza mu isi ntacyo tuzanye, tugasubirayo ntacyo tugize gute, ntacyo tujyanye, ariko izina ry'Uwiteka rigerwa rarihabwa iki? Turi imbere muri kano kanya, kandi twebwe tujya dutungurwa nk'abantu, ariko we ntutungurwa. Turimo turaherekeza umubyeyi wacu Arieti, kubera ko igihe cye cyo kuba ku isi cyageze, turamusarura. Reka twinginge kugira ngo ukomeze kubana natwe, iki gikorwa cyose tugishyize imbere yawe. Turakwinginze kugira ngo ubane natwe nk'Imana, kandi utubere byose. Fashe buri kimwe cyose, fasha abayobozi bafite gahunda zitandukanye. Ndasabye ninginga kugira ngo uyu munsi ugire icyo wigisha abahari. Tugiye kwiragiza Imana, dutangire umuhango wo guherekeza umubyeyi wacu. Reka aka kanya nsabe abafite hand sanitizers. Tuza tugushima utuzi ko ushoboye byose, kandi ukaba uri hejuru ya byose. Ukomeze gutanga ihumure ishobora kugera aho twe tutagera. Mu izina ryawe turyambaje, urakoze. Amen. Reka basabe abandi wenda muce bugufi, basabe abandi muce bugufi. Hano turi muri iki gikorwa cyo guherekeza umubyeyi wacu
Arieti. Iki gikorwa kiri gukorwa n'itorero Anglikane ry'u Rwanda, Diocese ya Kigali, Paruwasi ya Kicukiro. Ndi kumwe na pastori wa Paruwasi ya Kicukiro. Ndagira ngo mwese abari hano abasuhuze kandi abaha ikaze n'ihumure mu izina ry'itorero nk'umushumba nyine warushumbye Arieti, kugira ngo dukomeze gukomeza n'izindi gahunda, ariko reka tubanze tumuhe uyu mwanya kugira ngo abiyegereze mwese. ndagira ngo tubakire aha twakoreye uyu murimo ni mu rugo rwa Emmanuel, ariko ubu ni nk'aho muri parishi ya Kicukiro kuko twagomba kujya hariya ariko kubereye amasaha tuza hano, niyo mpamvu tubakiriye nk'itorero. Umwiyumve ubu ngubu turi mu rwego rw'itorero. Mu izina rya Yesu Kristo. Ntabwo kuri uyu munsi biba byoroshye, cyane cyane kuri jyewe. Mama bambwiye ko yashaje, kuwa gatanu ushize nijoro. Ndabyumva ndabyakira kuko nari maze iminsi ntandukanyeho nawe, nangwa nkurikirana amakuru ye, numva uko ameze, so narabyakiriye. maze kubyakira ngwana no kuza kumushyingura, kuko ni isezerano yari yaransezeranije. Ni ibintu yasabye kenshi, ariko Imana ishimwe kuko mbishoboye. Hari impamvu nyinshi zishobora gutuma ntabishobora, ariko Imana yabikoze, Imana ishimwe. So mama ndamuvuga nk'inshuti, nk'umubyeyi, nk'umujyanama. Uwo niwe mama uri hano. So ni igihe kinini cyane twari tubanye kuva mu mahanga kugeza hano ho turi mu Rwanda. So yabaye umubyeyi wa twese, ari abavuye mu nda ye, ari natwe abamushamikiyeho. Ikintu namwigiyeho nangwa se najyaga mubonaho ni ugukunda Imana. Reverend yabivuze aho yasengeragaho, numva hari n'akandi kazi yakoraga mu rusengero, ko haba harimo abadiyakoni, haba harimo n'abajyanama n'ibyo byose. So muzi nk'umuntu w'Imana, aho niho twajyaga duhurira, naba ngiye naba nje aherekezwa n'isengesho rye, nagaruka bikabuko. So uwo niwe mama. So ahandi nta byinshi mfite byo kuvuga. Ndashimira Emma na Madame n'abandi bavandimwe bose bateraniye aha,
kubera mama. Ikintu cyambabaje cyane, nari maze igihe ntahari, nje sinabona n'umwanya wo kumwegera ngo tuganire. So impanuro ze naherukaga hari haciye igihe. So niyo mpamvu ntafite byinshi byo kuvuga, wenda aba yantumye byinshi, aba yambikije byinshi. So icyo nsaba abana be, yabyaye mu nda ye, mubyeyi Grace Kayiraba na Manuel utari hano jya, nuko uzagira urukundo nk'urwo mama yagiraga, mugakundana, kuko tuva indimwe twese. So muri make mama nzi aho agiye, hari abandi asanzeyo, ko yari inshuti ya nyogokuru cyane kidashira. Murakoze. ari mu bwayo bw'Imana, kuko brother Other naho yarari twagize ibihe byiza byo kuganira nawe, ndetse agerageza no kwikiranura mu buryo uko Imana yabyifuzaga. Sinzi ufite audio ya Emma. Murakoze. Shimye igisigo nagashimye, ariko uyu munsi uburuhije cyane. Umuryango wa data ni wari usigaye wenyine, twaraba isenyeneza byinshi. Kayiraba najyaga mu telefone buri munsi ku wundi, nabasuraga aho baje hose, aho bagiye, ariko Imana niko yabishatse, kuko Bibiliya iratubwira ngo abaye irabisubiza. Yarashimye uyu munsi, kuko uyu munsi ukomeye ku bantu. Kayiraba ikintu ndakubabwira, wihangane ukomere. Data dusize turi imfubyi, turi bato, turakomera. None murakuze, nuko nta bataye imizigo. Ukomere mu babagabo, ushaka inshuti nk'izo nyoko yashatse, ubane n'abantu. Abantu nibo maboko. Bari mu mahanga, ariko dushaka amaboko tubona abantu. Rero nawe mushaka amaboko mubona abantu, ntacyo muzaba. Kuko nibiba kuri umuntu wese uri kuri iyi nsi waremwe. Rero icyo nshimye kuri uyu munsi, mwebwe umugisha wanyu, umugisha wanyu nuko muherekeje nyoko, atabaherekeje ni ibikomeye. Mubyishimiye nuko muherekeje nyoko. Kibabaza murababara kubw'umubiri n'ibitekerezo by'abantu, ariko umugisha wanyu, amaboko yanyu mushyire hamwe, nta kindi. Kuko nabonye inshuti z'uru rugo, Pasiteri, Imana ibaha umugisha, Imana imuhire ukuri adashira. Emerere, hari undi mubyeyi wifuje ku munota umwe wonyine kugira ngo atere intambwe ze, hanyuma tubone kwakira Justin aho yitegura aza kutugezaho ijambo.
umukecuru wasanze Imana akaba ari masenge. Navuga ko ari we bucura bwo kwa data. Data yitwa Muyombano Norman, niwe wari imfura y'iwabo. Hagakurikiraho se w'uyu muvandimwe umaze kuvuga Makaka, hagakurikiraho Josephine. Abana be batanze ubuhamya nijoro mwabonye, Rutabingwa na Karungi. Hagakurikiraho uyu mubyeyi ura wasanze Imana, bavukaga ari bane. Ndi umuhungu rero wa Muyombano Norman, imfura y'iwabo. Nagize ibyago byo kubura umubyeyi Muyombano Norman nkiri umwana muto cyane, ntaramenya ubwenge. Uyu mukecuru mubona hano na Josephine na Makaka, abo uko bari basigaye ari batatu, nibo batureze. Data amaze kwitaba Imana, baratureze, batuba hafi, baradukundaga cyane. Sindi butinde mu magambo, ariko uyu mubyeyi mubona hano niwe washingiye mu bukwe bwanjye, yari ahari, niwe wabukoze. Kayiraba ngira ngo nubwo yarakira umwana yari ahari, yarabibonye, aranshingira. N'ubu twari duturanye, ntuye hakurya hariya. N'ejo bundi avuye mu bitaro nazanye n'umukecuru utashoboye kugera hano kuko nawe afite imyaka 87 ntagishobora kuva mu nzu, ariko twaraje akiva mu bitaro atarasubirayo. Ari mutaraga rwose, ntiwamenya ko yari afite n'imyaka. Byari nko kumusezera burira, aganira cyane. N'umukecuru wagiraga urugwiro, kunda abantu. Iyo nashakaga kumenya bene wacu, kuko navuze ko data yisaziye nkiri umwana, iyo nashaka kumenya amakuru ya bene wacu nazaga nkamwegera, akambwira ati ujye uzana ikayi n'ikaramu nkubwire. Ni umuntu wakundaga bene wabo cyane. Twigeze guhurira ahantu Rwamagana, yagiye gushyingura nyina wa Gasana, ngira ngo Gasana yararaha nijoro, afite akabando ke. Ndamubaza se mukecuru, ubu ngubu uba wavuye mu rugo ukaza hano ugize crise uri hano Gitarama hepfo? Aravuga ati ibyanjye Imana nibizi. Ni umuntu rero wakundaga umuryango we, kandi yaranabidutoje. Nkaba mbishimira Imana. Icyo nkurikizaho no gushimira Kayiraba Justin. Iyo ubona umubyeyi aherekezwa muri ubu buryo, ukabona care yari afite, twayaga tuza hano, wumva kubyara ari ibintu byiza cyane. Iyo ubona uyu mukecuru ubuzima yabayeho, Kayiraba amaze kwiga, amaze kubona akazi, ukabona ubuzima uyu mukecuru yarabayeho, nibwo umenya akamaro ko kubyara. Reba ahantu tumusezerere, reba inzu yabagamo. Nkabashimira Kayiraba, mbikuye ku mutima ndagushimira. Yutaha abandi igihe wari kuba nkora ibi ngibi. Nkaba ngushimira cyane, Imana izakugororera. Abandi ni abavandimwe, kubera ko yakundaga umuryango wabo. Kuva ku wa gatandatu ngira ngo abagiye baza mwagiye mubona abantu baza hano uko bangana. N'ubu ngira ngo uyu munsi nuko ari ku wa kane hano hari ko bakubise huzuye, ariko ngira ngo abandi barakomeza kuza. Ni umunsi w'umubyizi biragaragara, ariko umukecuru adusigiye umuryango munini. Dukomeze tubane nawo, kandi namwe nimudukenera turahari. Nubwo agiye, ariko abandi bavandimwe barahari, tuzakomeza tubane nabo. Umubyeyi rero yarambereye ibintu bibiri. Yari mama wacu, yari masenge, yari nyogokuru, yari ibintu byose kuri jyewe.
Imana ibaha umugisha kandi mama Imana imuhe iruhuko ridashira. Murakoze. Barakoze abigenje neza. Umwana we mukuru Grace, ibyubahiro byanyu by'ukuri umwanya n'uwanyu. Nasabye Imana yuko ntari buririre mama kuko yabonye igihe cyo kubaho, agiye atagaraguritse, agiye batamwinubye, agiye adatinze ku isi nawe akiyanga. Ngira ngo igihe cye cyari kigeze kugenda. Igikuru yagize igihe cyo kwitegura, ararokoka, yemera Imana, yagize inshuti. Mama yaravutse nk'uko abana bose bavuka, agira igihe cyo kubaho, aba umwana, agira abana, agira abakwe, agira abuzukuru. Imana imuha abuzukuruza, afite abuzukuruza 3. Nuwuhe wundi mugisha umuntu yasaba Imana? Nanjye ndasaba Imana ngo izame icyo gihe kugenda ngeze ku myaka ya mama, mbonye abuzukuru, mbonye abakwe, mbonye abuzukuruza. So abariraga mama arantaye, mama aragiye, ntabwo bataye mwenyine. Aba bantu bamaze week hano, tumaze icyumweru mu kiriyo, ntabwo twabuze abantu, nta bintu twabuze byo gukoresha, twabigize bibura naho bijya. Urwo ni urukundo, mufite abantu, ntabwo muri mwenyine. Mama mumureke agende, celebrate her life, be happy for her. Yagize time yo kunyura mu isi. Buri muntu wese ku isi afite history ye, yaba nziza yaba mbi, twese turayifite. Nta cyamubayeho kiri extra, no. She was a single mother. Yakoze icyo yari ashoboye gukora. Yurabahingira abagaburira, niwe mugore wabayeho yigisha abana be, nta wapfuye ubusa, adusize dukuze, dufite imiryango. Natwaye igihe kinini, ndashaka gushimira abantu mwese mwatubayemo. Muratureba ko turi abakobwa 3. Iyo tuza kuba tutabafite, sinzi uko byajya kumera icyumweru cyose, ariko abantu mwaje murahaguma. Ndashaka gushimira Samu yatubaye mu cyumweru cyose. Ejo bundi kuwa 2 twaragendanye kuvana mu gitondo kugeza saa 9 nijoro. Nta mazi twanyoye, nta fanta, nta lunch. Bitera ubwoba kubona umwana w'umusore ushonje. Nageze aho ngira ubwoba kuko ndi umugore mukuru. Samu warakoze kwihangana, uri imfura kandi wabaye inshuti yanjye. Umutungo wa mbere umuntu agira ku isi ni inshuti. You are my friend and my son, and I'll be there for you if I can. Anna Safari, ntabwo ukiri uwo hanze, uri umukazana muri uru rugo, warakoze cyane kutubamo. Ndashaka gushimira abadamu numvishije buhagiye mama. Mwarakoze, ako kari akazi kanjye, nzabashaka n'igihe cyose nzajya mu Rwanda, nzajya mbasura. Umudamu wa Pastori niyo nshuti ya mbere ya mama namenye. Nashyitse hano mbabaza aho ari, nta nubwo nibukaga uko asa, sinibukaga izina rye, ariko nakwibukaga. Wakoze kuza. Ndashimira umwana w'umukozi uri hano, bazanye gufasha mama. Bambwiye ko izina rye yitwa Giramata. Namushatse nijoro, naganiriye nawe. Giramata, Imana izaguha amata igushumbushe, ujugunye ibishaje iguha ibishya. Giramata, nzagushaka igihe cyose. Imana iguha umugisha. Ndashimira Samansa. Come here. Samansa yabaye umwana uri special mu buzima bwacu. Yarezwe na nyirakuru, namwita mwamikazi. Wakoze kwitura mama, warakoze kurara ku simenti, warakoze kutamwiganya. Tinejyazinze uko bateye, ariko warakoze guca bugufi ukarwaza nyogokuru wawe, ukamuhumbya amaso ukamuhamba.
Thank you so much. God bless you. Kayi ni inshingano z'umwana kureberera umubyeyi. It's a must. I cannot stand, but you know I love you. Si mama wenyine warebereye nanjye urankunda ndi mukuru wawe kwanetesha. You spoil me. So iyo gutunga mama, it's not a surprise. I always counted on you. Ntago nigeze mba shaken up. Niyo usabye ikintu ntagifite ndakwihorera. Kuko mba nzi kuri bubukore, kuko nzi kuri umugore w'imanzi. Ndagusaba ntago uri wenyine. Mama aragiye yagusize ushatse. Wubahe family y'umugabo wawe yigumeho. Abagore mugira gatinko utinko ugiye kwa sobukwe na nyokubukwe. Ubamenye uri umwana. Nturi wenyine ntuzugere uba wenyine natwe turahari. Emma, you always have a special place in my heart. Uyu mwana yagiye twagiye ku mocyare ni umukwe ariko yinjiye mu mocyare aterura nyirabukwe. Hari undi mwari mwabona umeze nk'uwo. Mama yigeze kugira umusonga muri hafi ninjira mu nzu ariko yari yicaye iruhande rwa Emma. Emma mbona aramuyo yaramufashe. Ariko icyo gihe yadetingaga Kayi yari atarabana umukwe. Ngenda umutima wanjye uri nsenga ngo Kayi uzarongorwe na Emma. Imana yaranyumvishije akinkorera. Emma, you found so many potholes in our family. Warazisiment yuze. Nta n'ikintu tuzagusaba. Ako tuzagukunda Emma, tuzakuba. Take of Kayi ntibyoroshye. Ariko wakoze guhamba mama. Jack, you never be alone. Jakuyu yari inshuti ya mama inkora mutima. Iyo twazaga hano batwisosoragaho bakajya kuvuga. Tukababwira ngo ariko ntimutuvuge. So Jackie, I'm going to be your friend. Promise. Ntabwo uzaba wenyine. Icyo nzaba mfite tuzaya tugisharinga. Nijoro watubeshye ngo sharing is scary. No, sharing is good. Tuzasharinga icyo igihari gito. Mama murekura agende agiye amahoro, agiye ari umurokore. Ntago yarwanye n'urupfu, ntago yarutinye, ntago yasambye. Yarababwiye ati muhumure sinzabarushya nzahumiriza ntawe uzamombya, kandi ngo yabikoze. Reka mama agenda amahoro, ntimumukurikize amarira, muhimbaze, mwishimire ubuzima bwe. Agiye igihe cyo kugenda. Iyo arenga ahangaha byajya kuba ibindi. Ndabashimiye mwese ba bishop, mwakoze kutugirira time. Timu yadufashije, abantu mwese abenshi nge simbazi, ariko nanjye ndi umwana wo muri uru rugo. Ni byinshi byo kuvuga kuri mama, ariko turihuta kubera iki amasaha. Mama, Imana ikwakire. Ibyo utashoboye kwihana tuzapfukama, tuzasaba Imana kubabarira. Umukecuru yari special, yari so special. Ushimwe ko wagendanye nawe, ushimwe ko wamubereye ingabo, ushimwe ko wamubereye umucyo, ushimwe ko wamubereye incungu. Ahari hakomeye warahabaye, ahari horoheje waramusekeje, waramunejeje, waramutabaye, wamuhaye urubyaro, uruha kubaho, uruha kwiga. Uwiteka Mwami Imana yanjye, uravuga ngo mwababuze kwizera gukemwe. Ni iki kibahangayikishije? Ese ni inzara? Ese no kwambara ubusa? Ngewe wambika uturabyo nkambika inyoni, nzabuzwa n'iki kubabera data wanyu? Ese ni ubupfubyi? Ni ukuri mama avuye mu mubiri, ariko urambwira ngo uri se w'imfubyi. Iryo ni isezerano washyizeho, uri se w'imfubyi. Uyu munsi ndi imfubyi. Imana, inama mama yatugiraga uhashyira inama yawe, urukundo mama yaduhaga
uhashyire urukundo rwawe. Guhangayika mama yaduhangayikiraga turi abakecuru, uhashyire mwami nyagasani ibisubizo. Ahakomeye uzahatuzamure, ahoroheje uzadusetse, uzatunezeze nk'uko yatunezezaga, uzatubere byose mwami Imana. Uri Imana ishobora byose. Uwiteka mwami Imana yanjye, ijambo ryawe rirambwira neza ngo ese ni wowe ufite ubugingo bw'ikinyabuzima cyose mu biganza byawe, ndetse ukagira umwuka w'umuntu wese mu biganza byawe. Ushimwe ko mama yapfuye atari impanuka, ariko kuko wari ufite umwuka we mu kiganza cyawe. Ushimwe ko hari igihe cyagihe waremye umwuka wawishubije kuko wari uri mu kiganza cyawe. Mwami Imana yanjye, ndakwinginze ngo ukomeze kumpa imbaraga, ukomeze guha imbaraga bakuru banjye, ukomeze guha imbaraga murumuna wanjye. Utubere data, utubere mama, kandi utubere inshuti. Ni ukuri turakwihaye, ni ukuri ntacyo turi cyo. Ndababaye Yesu, cyagihe wajyaga kugenda Mariya yararize, uramubwira ngo wa mugore we mugende mwiririre n'abanyu, ariko Uwiteka mwami Imana yanjye, ndarize ndiriye wowe, ntabwo ndiriye mama. Ntabwo wapfuye aba yapfuye, aba yavuye mu mubiri, ntabwo abacyumva nibyo dukora, ariko wowe urareba. Amaso yawe araha, amatwi yawe araha, umutima wawe uraha. Turebe mwami Imana yanjye, reba mu mitima yacu. Shimwa kubw'inshuti waduhaye, shimwa kubw'abavandimwe waduhaye, shimwa ko twagendanye nawe, shimwa ko ntacyo twakuburanye. Umunezero wakuru wanjye n'umujyanama wacu, mu izina ryawe Yesu Kristo senze, amina. Ndeba mama ari mu bitaro, najya mu kazi nkaza abaganga bari barambwiye ngo umunsi mama wawe yagize ibisebe tuzakwica. Igihe nagaragaraga nkaho akazi ntagashoboye mu kazi, ariko ya Mana mbabwira irahari. Yararebye ibona ibintu birakomeye, ibona mama ageze ahakomeye, iramuhamagara kuko wa munsi wari wageze. Ndashimira Imana rero yuko mama ntabwo yapfuye ari impanuka. Inzira yo kujya mu ijuru kuva mu mubiri ni transite twese tunyuramo, ziba zitandukanye. Hari ugwa muri accident agahita agenda, hari n'uryama ku buriri nk'uko mama yaryamye, hari n'uwicara muri sara agasinzira. Mujye mushima rero inzira zo kujya ku Uwiteka izo arizo zose. Ntabwo icyangombwa ari uko yavuye mu mubiri, ahubwo icyangombwa ni uko Imana yamwakira. Imana yaravuze ngo Satani ngo haye umugaragu wanjye y'ubugenda umugerageze, ngo ugerageze yuba aragenda arageragezwa, arwara ibibembe akajya yishimisha urujyo. Ariko Imana iravuga ngo Satani ngo nkwimye ubugingo bwa Yubu. Ndashaka kubabwira ko mama umubiri wamugerageje, ariko ubugingo bw'Imana yarabwimanye. Imana yarabwimanye, mama yagiye asinziriye. Ndibuka atarageze igihe cyo kujya muri koma, yaravuze ati mwana wanjye sinzakurushya, ati zasinzira, kandi koko yarabikoze. Babwaye ubuhamya yuko nta muganga wahumbije mama, ariko byo byari imihigo yanjye. Ya Mana nsenga, ya Mana ye, ni ukuri nshoboze ya mihigo najyaga mwigiraho ntaratunganya, nayo nzayishobore. Ndabashimira rero mwese mwabanye natwe kuva arwaye, urusengero, inshuti mwarahabaye, ndetse n'uyu munsi muracyahari. Ni ukuri tubijeje ko tuzababera umubyeyi nk'uko twaruma abana kuri uyu mubyeyi. Tuzababera inshuti nk'uko uyu mukecuru yari inshuti yacu. Munyemerere shime cyane Imana ituma ibihe bibaho ikagira n'imigambi. Yampaye umugabo wihangana cyane, yampaye umugabo ufite umutima wagutse cyane, yampaye umugabo w'intwari, yampaye umugabo ureba kure. Ni ukuri ndashimira Imana ku mutware wanjye. Ndashimira Imana yambereye amaguru, yambereye imbaraga, yambereye aho ntageraga yarabaga yanyarutse yahageze. Ibyo natekerezaga ko atakora yarabikoraga. Ni ukuri Imana impera umugisha umutware wanjye, kandi ndamubashimiye n'imfura pe. Ndongera gushima Imana yampaye umwana imfura yanjye Samantha yambereye umutima, yambereye imbaraga, yambereye kunyaruka kw'amaguru kwanjye, aho nari nzi ko ari umwana. Rimwe nkajya ntinya no kugira ibyo mukoresha ari umwana, ariko nkumva Imana irambwira ngo namuguhaye hari impamvu, bimukoreshe witinya, kuko hari ahari impamvu. Ntabwo uwo mwana ari impanuka,
ni ukuri ndashimira Imana yampaye umwana wanjye Imana izaguha amata kandi iguha imbaraga ikubere byose, izaguhe kuba umubyeyi nk'uko nyoko ari umubyeyi na nyogokuru wawe yari umubyeyi. Ibyo ni cyo kintu nakubwira uyu munsi, kandi uzagendane n'Imana uyikunde nk'uko mama yadutozaga Imana no kwihangana. Iyo byose bamubonagaho uzakomeza ubigire. Ndashimira bakuru wanjye, ndashimira murumuna wanjye, ndashimira musaza wanjye udahari. Ibyo mwumva ngo ari kure yabuze amahoro pe. Kuva amenya urupfu rwa nyina yarasaga nkaho yacanganyitse, yarampamagaraga buri mwanya twese telefone. Yewe yageze n'aho ashyirikiriye iwabo aho atuye. Ni ukuri ubu ngubu aho turi muri iki mwanya nawe ari mu kiriyo. Rero Imana nk'uko urukundo mama yaduhaye abana be, urukundo twarumwerekaga, kandi ni ukuri yagiye nta kintu atuburanye. Icyo turayishimira Imana. Turashimira Imana ko twahagararanye nawe, turashimira Imana ko twakoze ibyo twagomba gukora nk'abana, kandi urugendo ni rurerure kuri twebwe. Twabikoreraga mama, ariko hari abandi babyeyi bahari. Ni ukuri Imana ikomeze kutwambika imbaraga kandi ikomeze kutugirira neza. Ntago navuga byinshi, hari ibintu nari natekereje byinshi, nanditse igipapuro nijoro, ariko mbona ntago biri bushoboke. Ndavuga ibyo mvuga ibiza ku mutima nibyo ndi buvuge, ariko mbabwije ukuri ko nari inshuti ya mama, kandi ibyo nakoze byose mama, ni ukuri niba hari ahantu nakubabaje, roho yawe iri mu ijuru n'Imana yumva, na Yesu Kristo yumva, Mwuka Wera ari hano, abamarayika barinzi bari hano. Ni ukuri niba hari ikintu nakoshereje mama, mumfashe gusaba imbabazi imbere y'Imana. Uyu munsi hari ibyo naganiriye nawe, ariko uyu munsi nsabye imbabazi imbere y'Imana. Niba hari aho mama naba naramukoshereje nk'umwana, ibyo nshobora kumenya narabikoze, ariko niba hari n'ikindi Imana yabifite mu ijuru, ikimbabarire imbere y'abantu. Imana iravuga ngo nimumpamirize imbere y'abantu, ngo nanjye nzabahamiriza imbere ya Data wo mu ijuru. Nsabye imbabazi imbere y'abantu n'imbere y'Imana. Niba hari aho nakoshereje mama, niba hari aho nitwaye nabi, Imana ihambabarire mu izina rya Yesu Kristo. Okay. Mu gihe bakibitunganya, reka dusabe umukuru w'umuryango. Amazina ni Rusingiza Emmanuel Murashi. Ndi umugabo, ndubatse, ntuye muri Sweden, mfite umugore n'abana. Ndi umuhungu wa Mukandutiye. Hanyuma ijambo mfite uno munsi cyane ni ijambo rishimira cyane Imana ko yabashishije umubyeyi wacu kuturera turi bato, akaturwanaho tukabasha kwiga amashuri ayibanze n'ay'urwego rwa kabiri yisumbuye tukayiga neza cyane. Igihe naje mu Rwanda ndangije kwiga uwa kane segonderi ntari wa gatanu, njya mu university mu Rwanda, ndetse n'abashiki banjye n'ababasha bose kwiga. N'umukuru we yari yabasha kwiga, yararangije, nawe yabaga muri Sweden icyo gihe. Ariko turashimira Imana gusa ko yamushoboze muri byose kuturera, kuko yari yaragambiriye ko tubasha kwiga, ko yajyaga abona ari umunage yabasha guha abana, arabiharanira, abihagararamo, abiharanira atari uko afite ubutunzi bwinshi cyangwa amaboko y'abakomeye cyangwa imbaraga nyinshi, ariko habayemo kugobokwa n'Imana kuko byarakunze, kandi ubutunzi atari bwinshi, ndetse yewe atanafite n'abakomeye, ariko Imana ibana nawe, birakunda, turiga, turarangiza, tubona akazi, ndetse tugera n'igihe cyo gushaka. Ari abakobwa, ari nanjye, bose barubatse, bafite abana, bafite ingo. Uyu munsi rero turashimira Imana ko yabanye natwe, hari intambwe yaduteje, kuko mu bibaho umubyeyi ikintu ajya yishimira no kuba yabona umwana we afite ubuzima, abayeho, afite icyo akora kimutunga ku munsi ku wundi, kandi akaba afite urugo, nabyo birabanezeza. Akarusho cyane no kubona abuzukuru, akabona abana bakomoka ku bana be. Umukecuru atashye ababonye, yabonye abana bacu, arabazi bose, byaramunejeje rero, kandi Imana yahagaranye natwe kugira ngo abibone. Uyu munsi rero tugiye kumuherekeza, dufite kunezerwa nubwo tumubuze, ariko urupfu ni inzira, ni irembo kuri buri wese wavutse, ntaho twaruhungira, nta waruhunga. Ni nayo mpamvu ijambo riboneka muri Bibiliya, urwandiko
Paulo yandikiye Abatesalonike ibice 5:18 havuga ngo mu bibaho byose muhore mushima kuko ari Imana ibashakaho muri Kristo Yesu. Mu bibaho byose, mu gihe wabyaye ushime, mu gihe warangije amashuri ushime, mu gihe wakoze ubukwe washatse ushime, ariko no mu gihe wabuze ubutunzi cyangwa wapfushije ubukunda cyangwa umubyeyi nk'uko tumubuze, nabwo ushime kuko nabyo biri mu bibaho byose imbere y'Imana. Irindi jambo rikambwira neza ngo turiho turi muri Kristo, tunapfuye turi muri Kristo. Rero kubaho Kristo nuko akiranuka, kuko ari abariho ari n'abapfuye bose babereyeho Kristo. Niyo mpamvu Kristo yapfuye akazuka, ni ukugira ngo yireherezeho amahanga yose. Rero turiho turagomba gushima, turiho turagomba kunezerwa, tunapfuye turagomba kubaho ariko tukaba muri Kristo. Rero umukecuru wacu yarwanye intambara nk'abandi bose mu buhunzi, Imana iramushoboza, Imana imucira inzira ku buzima bwacu, nawe iramurinda. Hari benshi yavukanye nabo batabayeho ariko bikunze kumutwara kuri iyi myaka 80, ntabwo ari imyaka mike. Rero Imana yakoze ibitangaza kuko agiye mu mva yashaje, nkuko ijambo rivuga ko umukiranutsi azajya mu mva yashaje, agiye mu mva yari yarashaje. Nibyo kwishimirwa, nta n'impamvu yo kurira. Gusa icyo nsaba abo tuvukana nuko haboneka urukundo, hakabaho gufatanya, hakabaho guhuza, kuko ari ingirakamaro. Uyu munsi abatugaragiye, abadutinga mu bitugu, abadufashe mugongo babikoze kuko duhuje, kuko turi hamwe. Ariko tuba tutari hamwe, hari igihe bitakunda. Nkabasaba rero ko urukundo rukomeza kugumaho, kandi no hagati mu nshuti n'abavandimwe rukagumaho. Mboneho gushimira rero mwese mwe mwabashe guhagarara natwe, mwadutabaye, ababashe kugira icyo batanga cy'ubutunzi bwabo. Namwe ndabashimiye mu gihe nk'iki kuba mwahagaranye natwe, kandi tubasezeranya ko namwe mu gihe cy'ibirori cyangwa se cyo gukina ubutabazi ubwo aribwo bwose muzatumenyesha, natwe tuzaba hafi. Imana ibahe umugisha. Ndongera kuboneraho umwanya wo gushimira umuryango wa Kayumbya Dasani, n'umuryango ngo mugari. Nongere kuboneraho gushimira umuryango wa Karimyera wa Madigiri. Iyi ni imiryango yahagaranye n'umukecuru, bakamugira inama, bamubera amaboko, bamubera abavandimwe. N'umuryango wa Gasamunyiga Andereya nawo nari mwibagiwe. Abo bose n'abantu bahagaranye natwe, bahagarana n'umukecuru mu myaka yacu mito, turi mu mahanga mu gihe cy'ubuhunzi, ariko babaye ababyeyi, babaye imfura, babaye abavandimwe. Ntitwabuze amata, ntitwabuze transport tujyana ku ishuri, nta na kimwe tugeze tubaburana. Babaye hafi y'umukecuru, nabo Imana ibahe umugisha. Ni abantu bo gushimirwa igihe nk'iki ngiki turimo tuvuga ubuzima umukecuru yabayemo nubwo twaciyemo. Rero turabashimiye, mwakoze cyane. Ikirenze kuri ibyo, Imana iduhana umugisha kandi ikomeze kugirira buri wese neza, ibe mu ruhande rwa buri wese. Ndumva ijambo ryanjye ryari iryo. Imana ibagirire neza. Kuvuga amateka y'uyu mubyeyi wacu, amateka ye ntabwo yakwira ku rupapuro rungana rutyo. Ababyeyi bacu rero ubu, Harriet mwene Gahimba na Jigi Jarusi yavutse mu 1940, akaba yitabye Imana tariki 6 z'ukwa 11 2020. Ubwo muri make ugiye kureba n'imyaka 80 yuzuye nibwo avuye muri uyu mubiri afite imyaka 80. Yavukiye i Rwamagana ahitwa Rwankuba. Nyuma umuryango we waje kwimuka werekeza ku Muzizi Ryamanyoni muri Rukara, ari naho yigiye amashuri abanza yose. Nyuma baje kwimuka berekeza mu Mutara ahitwa Karangazi. Nyuma nk'uko mubizi muri 59
nawe yahunze nk'abandi banyarwanda bahungira mu gihugu cya Uganda. Bageze Uganda, abagande barabakiriye, ababizi neza history y'abanyarwanda babajyanye ahantu hari inkurikizi, hari tsetse, kugira ngo bajyeyo izo sazi zibarye cyangwa se bazirukane. Ahantu hitwaga Nyakivara, mujya mwumva, na Shungerezi, hari ahantu hatoroshye. Nkuko mwabyumvise rero yarabyaye abana 7, 3 ntibakiriho, hasigaye 4. Abakobwa be 3 mubona hano, n'undi nawe muri bwumve ijwi rye witwa Emma, ari nawe bamwitiriraga mama Emmanuel. Abo nibo bakiriho, akaba asize abuzukuru 16 n'abuzukuruza 3. Hanyuma yaje ahungutse nanone kimwe n'abandi banyarwanda bahungutse baza mu gihugu cyabo cyababyaye muri 1994. Yashyikiye mu matongo iwabo iryamanyoni ikarambi, ariko muri 1995 uko mwabyumvise abana be babyivugira, igira hafi na Kigali kugira ngo bamwe abiga bashobore kwiga, na ndetse no kwegera ashobora kubona ubuvuzi byihuse. Yabaye hano muri Kicukiro, akaba atabarutse ari naho agituye. Bityo rero nkuko mwabyumvise, yakunze kurwara indwara y'umutima, arayirwara abana nayo, ariko abana be baramuvuza, bamuba hafi. Ejo bundi ahangaha aza kugira ikintu cyitwa stroke, iramukubita kabisa. Yari asanzwe afite n'intege nkeya. Buriya stroke ni ikintu kibi, mushobora kubona nk'uko mpagaze ahangaha, stroke ikagukubita ntushobore kugenda, ukaguma wicaye hano. Tekereza rero kuba ifasha umuntu ufite intege nkeya, akaba ariyo yamwihutishije kuva muri iyi si, akaba yarasinziriye. Ndavuga ko ari ugusinzira kuko abizeye Imana ntabwo bapfa, barasinzira. Yesu Kristo naboneka ku bicu, abasinziriye bose, uko muri Daniel 12 umurongo wa 2 uvuga ngo bose abasinziriye mu mukungugu w'isi bazazuka. Kandi komeze kutugirira neza, twishime, ducelebrating ubukwe bwe bwa nyuma, kuko nkuko mwabyumvise yabuze abana 3, ariko Imana iramubwira ngo abasigaye bazaguhamba. Turashimira Imana rero ko atari we ubahambye, ariko tukaba duherekeje umubyeyi wacu. Imana rero bakomeze. Abana be bamwe bari batanzi, Kayiraba niwe warunzi, ariko ubu nanjye uyu mubyeyi wacu, urupfu rw'umubyeyi rugira umumaro cyangwa se umukiranutsi, rwaduhuje. Abo tutari tuziranye mutumenye, turi ba brothers banyu, twarahababereye. Abo mwakunze natwe mudukunde, kuko natwe turabakunda, si byose, kandi tuzakomeza kubaba hafi. Imana ibakomeze, kandi mureke kurira nk'uko umukobwa we w'imfura mukuru yabivuze. Nta kurira, reka twishime, kuko umubyeyi wacu ahagiye ni heza. Message yose kuri audio nko bimeze, ariko wasaba akantu gato yakunze kuvuga ko yanze kohereza audio 2. Yewe ubwanjye nitwa Rukundo, n'abandi mama wagiye ari mama wacu, kandi naho yashatse akaba ariho mvuka. So duhuje mu bene Gahindiro kwa data
kuko mama tuvindimo. Icyo yambwiye ngo mvuge cy'umwihariko, yambwiye ngo nshimire bashiki be cyane ntabwo nabirondora kuko amasaha yagiye, ariko yambwiye ngo mbashimire mu buryo bukomeye. Mwese buri muntu uruhare rwe araruzi, buri muntu umurava we n'icyo yakoze kuri uyu mubyeyi murakizi. Ariko by'umwihariko hari message y'umwihariko nifuza gutanga kuri Kayirabana umutware we. Uretse na Manuel natwe ubwacu n'abasaza bawe mu mpande zose, ntabwo dufite amagambo meza twakubwira ngo tugushimire. Sinzi ko umuntu yavuga Kayiraba biragoye, n'umutware we ko babanye n'umubyeyi mu buryo bukomeye, ngira ngo mwese murabizi. Ariko Kayiraba ngira ngo yaza kuba inka zikibaho nazo umuntu afite yakaba yazigwa, ariko nazo. Icyo nakubwira kimwe, umurage mwiza naguha nuko ufite ibihamya byose byo guhagarara ukavuga Imana n'abatayizi bakayimenya. Abavandimwe bose mu miryango yose itandukanye, mu Bega, mu bene Gahindiro ndetse no mu Bakara n'ahandi navuze, mwese Imana ibagire neza. Niyo message ya Manuel yamaye ngo mbahe twese Imana idukomeze. Yesu Nyagasani Imana, turagushimiye urukundo dukunda ruri muri Kristo Yesu. Tugushimiye imbaraga zikomeye tubonera mu mwana wawe ukundwa Kristo Yesu. Tugiye kuganira ijambo ryawe, ubane natwe kandi utugirire neza. Mbere yuko tuganira ijambo ry'Imana, reka mbanze mbashimire mwese nkuko nimugoroba twabisezeranye. Turagerageza kubaha igihe, ariko reka nsabe mugenzi wanje Pastor Joseph ufatanyije, ndanamushimira uko umuvandimwe kandi n'umukozi w'Imana dukorana. Namusabye ko aza tugafatanya kubera ko iwacu itorero ni rimwe. Reka bahaguruke mbashimire, madame we nawe bahaguruke umugisha cyane. Igeze ku 10 si mike. Hanyuma muzi mu buryo butatu. Muzi mu biganiro nagiranaga nawe, nahamya ko icyo gihe yari atarakira Yesu. Hanyuma kwakira Yesu kwenda kuzi, ndaza kuvuga n'igice gitoya nzi cy'ubuzima bwo kwakira Yesu, kuko kibwo nahise nimuka njya handi mu yindi paruwasi natumwemo, niyo Pastor Mukiza yakoreragamo Igikondo, mbariho njya nawe ahitaza Kicukiro. Ubwo rero byinshi bya nyuma ni ubizi wenda nabo basigaranye. Hanyuma hari mu 2003 bitangira, kuko nibwo twarimo tunatangira twiyubaka, dutangira paruwasi nshya Kicukiro. Uyu mubyeyi mu biganiro nagiranaga nawe nibwo namenye ko byo twagiye tuganira yari umukirisitu mwiza nk'abandi, ariko yari atarakira Yesu. Nyuma rero namugize inshuti, ngerageza kubana nawe, ngerageza kuganira nawe. Nahoze mbona abantu benshi hano bajyaga basanga turimo tuganira, sibyo nijyoye n'abandi nagiye mbona, ariko hari n'igihe abantu binjiraga ibiganiro tukabihagarika. Reka nihute. Aho twashoreje rero yakiriye Yesu. Icyo gihe Pastor yarambajije ati ko yakubujije kubivuga none ukaba ubivuze. Ndamubwira nti biraza gusobanuka. Umwanya wari muto kiriya gihe, ariko amaze kwakira Yesu arambwira ati hari ijambo yiyaturiye nabwiye abari hano tubundavutse. Ubwo yashakaga kuvuga icyo bita kuvuka bwa kabiri, ariko yakoresheje ijambo arambwira ati ubu ndavutse. Ati rero ata Pastor mujye mukunda kuvuga ibintu, ateje utazajya imbere y'abana mu rusengero ukavuga ngo naravutse.
hariya tukungana ntiyabakumva ko navutse nuko arambwira ati rwose uzambabarire oya ntabwo nzabivuga. Hanyuma nyuma tuza gukomeza kuganira, nyuma nyine amaze kwakira Yesu, tumaze kuganira ubuzima bwo akwiye kugendamo, nibwo yanyemereye arambwira ati cyakoze hari igihe cyo kuzabivuga, nikigera muzabivuge ni iki rero. Hanyuma amaze kwakira Yesu ubuzima bwe bwarahindutse ngira ngo abari bamuzi hari ibyo mwagiye mubona byagiye bihindukamo, ngira ngo Emmanuel arabizi, hari ibyagiye bihindukamo, Kayira barabizi, nubwo mwabanaga nawe ariko hari ibyo mwagiye mubona byagiye bihindukamo. Emmanuel hari igihe twigeze gufata igihe turaganira mu biro, urabyibuka, nyuma yabwo hari impinduka wagiye ubona zigaragara. Noneho ikintu yambwiye, yansabye ibintu bibiri, ati wowe mbera umwana, mbera umuhungu, umudamu wa mbere umukobwa. Ibyo niko byagenze, kuko yamukeneraga yaramuhamagaraga. Hanyuma ndamubwira nti ariko nubwo ngiye gukubera umuhungu nkakubera umwana, uzirikane n'ikindi, hari igihe nzajya nzi imbere yawe nk'umwana, ariko hari igihe nzajya nzi imbere yawe nk'umushumba. Ninza nk'umwana uzabimenya bitewe n'amagambo nzakoresha, ninza nk'umushumba nabwo uzabimenya bitewe n'amagambo nzakoresha. Muzashakira ifoto yanjye ninjira mu muryango wa Mothers Union, aba ariyo muzashyira ku mva yanjye, aba ariyo muzakoresha, ni iri hano. Sanga yabibwiye na Kayira barabiganiriye cyane, yatotaga umudamu wanjye ajya kambwira ntuzamuhwitura, kambwira ati nibyanga wowe uzashyireho n'imbaraga za gishumba. Arangije aravuga ati muzanyambika imyambaro yanjye y'umwambaro wa Mothers Union ninjira, aba aribo bazashyingurana, sibyo ra? Arangije avuga ikindi cya gatatu, ati muzaririmbe muzanezerwe uko nzaba nduhutse. Arambwira ati uwo munsi nushaka bya bindi nakubujije uzabivuge. Niyo mpamvu mbivuze rero, ndabivuze icyo gihe rwose yakiriye Yesu, ndabihamya. Soza rero ubuzima bwe bwa nyuma nta byinshi nziho, ariko maze kumenya ko ageze se yashika aho babimbwiriye, naranyarutse njyayo njya kumureba. Ntiyumvaga, yavugaga, ariko mfite nzi neza yuko iyo umuntu ageze hari atavuga ariko yumva. Muganiriza byinshi nzi ko arimo anyumva, mbihamya. Hanyuma ndangije ndamusengera, hari ibyo namwaturiyeho, ariko harimo n'ibyo nagendaga mwibutsa. Ndangije mbona nyeganyeje iminwa, arayinyeganyeza ashaka kweguka biramunanira, ariko ageze aho azamura agatoki agashyira hejuru gutya, aravuga ngo mu izina rya Yesu. Iryo jwi ryo yararisohoye ndaryumva. Hanyuma nongeye gusenga irindi sengesho, mbona akabaraga kabuze, yongeye yiryamiye. Rero nshimira umuryango, ndashimira Emmanuel na Kayiraba ibyo mwakoze, bakoze icyo mwagombaga gukora, n'abaganga bakora icyo bagombaga gukora, ntibari buhindura umunsi. Ndashimira pastori wantumiye kugira ngo nze kubana namwe, kandi nzi ko nyuma yanjye nawe yagezeyo, nawe mwaturaho ibyo yagombaga kumwaturaho, ku Imana yamushoboje. Rero muze kureka koko tumuherekeze tunezerewe ku gice gitoya nziho. Mbere yuko rero nsomera ijambo, ndashima Imana ko nk'uko pastor yabivuze, mu by'ukuri nagaragaje kumuvugisha nanjye ari mu bitaro sashika, ntabwo yari akivuga, ubona bimugoye, ariko hari ibyo twamwatuyeho kandi turamusengera. Kandi Bibiliya ivuga yuko abakozi b'Imana bahawe ubushobozi bwo kwatura ku bantu umugisha ukababaho. Reka rero dusome ibyanditswe, ntabwo ndi butinde, babanye namwe mu ijambo ry'Imana. N'uyu munsi kwari gukomeza imiryango. Reka nongere mbwire Justin n'umutware n'abakuru bawe ndetse na murumuna wawe, mukomere. Dukunda kuvuga ngo ubuhamya bubanze, twabisabye umuryango ko niko gahunda yacu imeze. Badushaka kugira ngo tuze kubwira abantu n'igihe bagize za emotion, n'igihe bagize ibitekerezo bindi, n'ibyo bavuze, ijambo ry'Imana rize kuruhura imitima yabo. Ibi rero kumva aya magambo wabwiye barumuna bawe, amagambo wabwiye muramu wawe, wowe wabwiye abana,
byagaragaye koko uri mukuru muri uyu muryango. Imana iguhe umugisha. Emma, wowe urumva urashigikiwe cyane. Wabonye amagambo bakubwiye baramu bawe basobukwe n'itorero. Ufite umudari ukomeye, wagize amahirwe, iri fuhe barimo bagufuhira uryakiriza amaboko abiri. Nakoresheje Bibiliya, ijambo ry'Imana, mushobora kuba mufite Bibiliya yera, ariko ndakoresha ikinyarwanda c'ubu, muraza kumva wenda, ariko ni bimwe byose ni Bibiliya, ijambo ry'Imana. Iravuga gutya ngo, ariko mu by'ukuri Kristo yarazutse, atubera umuganura w'abapfuye bazazuka. 21. Nk'uko urupfu rwazanywe n'umuntu umwe, ni nako kuzuka ko bapfuye kwazanywe n'umuntu umwe. 22 niho mvuga cyane. Nk'uko abo mu rubyaro rwa Adamu bose bapfa, niko abo muri Kristo bose bazabaho. Haleluya. 23. Buri wese azabigeraho mu rwego rwe. Buri wese azabigeraho mu rwego rwe, habanje umuganura wo kuzuka ariwe Kristo. Noneho abayobotse Kristo bazabona kuzuka igihe azabaje. Nyuma hazaza imperuka, Kristo atsembeye ibyitwa ibinyabutware n'ibinyabushobozi n'ibinyabubasha, maze abone gushikiriza Imana se ubwami. 25. Kristo agomba kwima ingoma, Imana nayo izamutsindira abanzi bose, ibashire munsi y'ibirenge bye. 26. Umwanzi uzaheruka gutsembwa n'urupfu. Ngo wa 22 haravuga gutya ngo, nk'uko abo mu rubyaro rwa Adamu bose bapfa, niko abo muri Kristo bose bazabaho. Reka nongere mbabwira aya magambo. Kamabwira aya magambo avuga ngo, kuko abo mu rubyaro rwa Adamu bose bapfa. Twese dukomoka kuri Adamu? Siho twese dukomoka? Ubwo no kuvuga ngo uyu murage wo gupfa uturiho twese. Nkuko abakomoka kuri Adamu bose bagira gute bapfa. Ariko ikinejeje ni iki ngiki kiravuga ngo, niko abo muri Kristo bose bazabaho. Ninde wizera ko ari muri Kristo abihamisha ibiganza byiwe tumurebe. Abari muri Kristo badafite isoni zo kumuhana, Imana ibaho umugisha yuko muzabaho mu izina rya Yesu. Haleluya. Ujye umenya yuko niba uri muri Kristo uzabaho iteka ryose. Bana b'Imana, bavandimwe, inshuti, reka mbabwire ngo Kristo yarazutse, niwe muganura w'abasinziriye. Ubwo yazutse natwe tuzagira gute? Tuzazuka. Kandi kizatunezeza nuko bakomera bakazakomeza abandi. Mu minsi isigaye bigahinduka ubuhamya, bakajya bakomeza abandi bababwira ngo iki gihe ni iki Imana yabanye natwe, kandi iradufasha, iratwiyereka, iradukomeza. Icyuho cy'uyu mubyeyi ugihagararemo kandi ubafashe kugira ngo hatazagira Imana igira neza impamvu izo arizo zose zitera ingaruka. Nubwo nta wundi wamusimbura ngo ahinduke we, ariko ntihazagira ingaruka zibaho. Urakoze rero kuko bakunda. Reka ubarememo imbaraga zo gukomera muri wowe, reka ubarememo ibyiringiro, reka twirukane imbaraga z'ubwoba mu izina rya Yesu kugira ngo zikurwe muri bo. Urakoze kuko bakunda, urakoze kuko bitayeho. Tubatuyeho ibyiza biturutse iwawe, tubatuyeho amahoro yawe, tubatuyeho ubwiza bwawe, tubatuyeho kugirirwa neza nawe, tubatuyeho gukomeza gutumbira hera hawe, kandi tubatuyeho gukomeza kugukiranukira, tubatuyeho kwizera iminsi yose yawe yo kubaho. Urakoze kuko bakunda, urakoze kuko bitayeho, kandi kugiye gukomeza kubibakorera uhereye umwanya. Mu izina ryawe tubyambaje, urakoze. Amen.
Yesu ashimwe kandi ashimwe icyubahiro kibe n'icyubahiro w'Imana asize ate. I do believe ko mama urimo ahangaha atari mama. The real mama is somewhere here, somewhere far from here. Yarandeze yandera neza arankuza aho ngeze ahandi ndamushimira nubwo atari kunyumva ariko ndabizi ko yagiye abizi kuko yarambonaga namuhoraga iruhande. Hari ukuntu hari ubwo yabaga asinziriye, hari ubwo twamubaga turi kumuhindukiza and then akandeba mu maso akazunguza umutwe. Ni nko kuko akivuga yarambwiraga ngo ndi kumurushya, anemena ko ari kundushya, ntabwo ntabwo uri kundushya amambere kirya. Rero ubu ngubu ko ateye yabaye paralyzed, atari kuvuga atari gukora iki, hari ubwo twamuhindukizaga akandeba mu maso akazunguza umutwe amubwira tuza nta kibazo, cyangwa abasinziriye nkamushyira kuteri mu matwi nkamwumvisha indirimbo ze mu gitabo yakundaga kumva, yarangira nyine akanyereka sayime ko yarangiye nkamushyiramo indi mpaka asinziriye. The day yagiye ntahari kanera rwaje all that time hari turi kumwe ajya kugenda ntahari, ariko it's a blessing ko yagiye still azi ko we care and I personally care for her and I loved her so much. Arabizi kandi nawe yarabimbwiraga ko nkunda mbizi mbibona binyereka ndabizi ni ibintu bisanzwe rwose. Imigisha ye yambwiye yose ndabizi ko izangumaho nzakomeza kuyigendanaho ndi hose na n'ubu ngo biri kumwe nanjye. Mama ndamushimira nubwo atari kunyumva ariko ndabizi ko bizi, ndamushimira ku bintu byose yankoreye, ibyo yambwiye, ibintu byose, life generally, life. She lived her life, she's gone. Ntabwo navuga ngo ni ibintu bishimishije, birashimishije kuko she's not suffering, ariko still birababaje ko ntazongera kumubona, ariko at least I know that she's resting in peace. So nta kibazo agiye with a clear heart, yeah, nta grudges ku mutima. Rero nimubabare kuko agiye, mama yari umuntu mwiza rwose, ahubwo nimwishime ko ntahari ameze neza kandi ari kumwe n'Imana, uwo ari kuturebera somewhere here. Namubonye amujyana muri morgue ukuntu nyine ubona atari umuntu wagitsinze, ubona ubuzima bwarangiye. Nibwo nahise menye ko umuntu uryamye ahangaha ntabwo ari mama nyawe, sinzi aho ari ariko arahari, ntabwo uri ngo yaryamye ari mama, ni serikeye nyine. The real mama is somewhere far from here. Rero nimwishime, mama lived her life and we're going to live ours nk'uko yabishakaga, tumushimishe igihe kizagere ubuzima burangire, ariko still live your life happily. Ntimubabare, ntagiye n'uwongera kurira kuko arimo arabareba, ntabwo nawe yakwishimira kubona muri kurira. Rero nimwishime, mujye mushimira n'Imana for the gift of life. It's life, it ends. Ni ubukwe bwa gatatu nk'uko mwabivugaga, so we are happy. Ndanashimira Imana ku bwa mwese mwaje, Imana ibarinde inabakomeze, murakoze. Alright, iwabo ndumva banageza n'umwanya wo kumusezera, ndumva ntacyo bitwaye, n'uwashaka yakomeza. Imana ibahe umugisha. Rugerayo
ishiraho abanga imana ntibayisengero bazapfa bose be kwibukwa nyamara urwo rukundo rw'Imana rutagira akagero urwidukunda twabari mu isi nirwo rutaza shira mbese urukundo rw'Imana yacu rwagereranywa n'iki ijuru n'isi baruririmbe kugeza iteka ryose inyanja zose zaba nka wino ijuru riga b'impapuro ibyasi nabyo wakabigira byose uducu twabanditse ab'isi bose bakandikaho iby'urukundo rwayo ntibabimara ntibyakwirwaho hakama inyanja riyo mbese urukundo rw'Imana yacu rwagereranywa n'iki ijuru n'isi baruririmbe kugeza iteka ryose kandi ukwikunda umwana wayo ye nigwe nkunda nakwiriye nari umugome n'ukwima Yesu wambamirwe ku musaraba uwo yacunguje ayo maraso nzi yuko nanjye ndimo nzajya ndirimba urwo rukundo rukwize mu isi yose mbese urukundo rw'Imana yacu rwagereranywa n'iki ijuru n'isi baruririmbe kugeza iteka ryose ese urukundo rw'Imana yacu rwagereranywa n'iki ijuru n'isi baruririmbe kugeza iteka